Ikaze nanone kuri History ya JPN. Muri video iheruka twakubwiye inkota y'Imbirima na Matovu nk'imwe mu nkomoko y'ibyabereye ku Rucunshu. Ubu noneho tugiye kujya ku Rucunshu turebe uko byose byatangiye nuko byagenze. Tuzabikugezaho mu bice bibiri. Muri iki gice cya mbere tugiye kureba amakosa bwite y'umwami Rwabugiri mu byateje intambara yo ku Rucunshu. Niba utarakora subscribe kuri History ya JPN, uyu ni umwanya mwiza wo kubikora no kuduha ibitekerezo. Ntiwibagirwe gusangiza iyi video inshuti zawe. Niba waryohewe kandi kanda like. Reka twanzike ikiganiro. Intambara yo ku Rucunshu ahigeze kuba komine Nyamabuye Igitarama, ubu ni mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga. Iyi ntambara ikaba yarabaye ahagana mu mpera z'umwaka w'1896. Iyi ntambara yiswe coup d'etat yo ku Rucunshu yari hagati y'abari ku gice cy'umugabekazi Kanjogera washakaga ko himikwa umuhungu we Musinga n'abari ku gice cy'umwami Mibambwe Rutarindwa bashakaga kugumana ingoma. Iyi ntambara yaje kurangira ingabo zo ku gice cya Kanjogera zitsinzi za Rutarindwa aratanga, Musinga arimikwa nubwo yari akiri muto cyane. Ni amakimbirane bitajya byoroha gutandukanya n'urupfu rw'umugabekazi Nyirakigeri Murorunkwere n'ihorerwa rye ryiswe inkota y'Imbirima na Matovu. Umukonokazi Murorunkwere wa Mitari ya cumu rya Giharangu yarongowe na Nkoronko nyuma asumbakazwa na Rwogera, bombi bakaba bari bene Gahindiro ka Mibambwe Sentabyo. Murorunkwere yabyaranye na Rwogera umwami Kigeri Rwabugiri. Abatekereza b'amateka y'u Rwanda bakunze kugaragaza ko Rwabugiri nk'umwe mu bami bane b'Abanyiginya bamamaye kurusha abandi mu gihe cy'ingoma Nyiginya, ari nayo ngoma ya cyami yonyine yabayeho mu gihugu cyitwa u Rwanda. Abo bami bane ni Ruganzu wa kabiri Ndori, Kirima wa kabiri Rujugira, Yuhi wa kane Gahindiro na Kigeri wa kane Rwabugiri. Nyirakigeri Murorunkwere avugwaho kuba yaracuze umugambi wo gutuma abakonokazi bazima ingoma igihe kirekire, nyamara urupfu rwe rwakurikiwe n'ihorerwa rye ryiswe inkota y'Imbirima na Matovu, nayo igakurikirwa n'intambara yo ku Rucunshu, byatumye ari we mukonokazi wa nyuma wabaye umugabekazi w'u Rwanda. Muri iyi video tugiye kureba impamvu zatumye intambara yo ku Rucunshu ibaho, ibyerekeye urupfu rwa Nyirakigeri Murorunkwere n'inkota y'Imbirima na Matovu twarabikubwiye. Jya kuri History ya JPN urebe video menya amateka y'inkota y'Imbirima na Matovu, isano n'ibyakurikiye inama y'abakono. Reka rero tujye ku Rucunshu. Mu birari by'intandaro y'intambara yo ku Rucunshu harimo imikwa ry'umwami Mibambwe Rutarindwa n'umugabekazi w'umutsindirano Nyiramibambwe Kanjogera. Kugira ngo kandi Mibambwe Rutarindwa ahabwe umugabekazi w'umutsindirano, nabyo byaturutse ku rupfu rwa Murorunkwere n'ihorerwa rye ryahitanye Nyiraburunga nyina wa Rutarindwa wari kumubera umugabekazi. Bijya gucika, Abanyarwanda baravuze bati ibijya gucika bica amarenga. Bijya gucika byatangiriye ingeri muri Nyaruguru, aho Rwabugiri yahisemo uzamuzungura ku ngoma agaca iteka ko azunguwe na Rutarindwa. Uyu Rutarindwa ntiyari umwana we w'amaraso, kuko yari yaramwatse se Gacinya ka Rwabika rwa Yuhi Gahindiro igihe amunyaze umugore we Nyiraburunga mwene Nzirumbanje wa Mitari. Nyiraburunga yari mwisengeneza wa Murorunkwere, bityo akaba mubyara wa Rwabugiri. Kwimika Rutarindwa h'umuzungura wa Rwabugiri kandi atari intanga ye bwite mu bwiru ryari ikosa kandi rikomeye. Turaza kubisobanukirwa. Kigeri wa kane Rwabugiri yimika Mibambwe wa kane Rutarindwa, yamuhaye umugabekazi w'umutsindirano Nyiramibambwe wa kane Kanjogera, kuko nyina wa Rutarindwa ari we Nyiraburunga yari yarishwe mu ihora ryiswe inkota y'Imbirima na Matovu. Rwabugiri ahorera nyina Murorunkwere. Mu gufata icyo cyemezo, Rwabugiri yarakoze ikosa rikomeye cyane, mbese yarakongeje umuriro utagira kizimya atitaye ku mategeko y'ubwiru bw'ingoma y'u Rwanda. Impamvu zikurikira zisobanura uburemere bw'iryo kosa. Iya mbere nuko yafashe Rutarindwa akamuha ubwami, yarangiza akamuha umugabekazi w'umutsindirano utari umukonokazi kandi yaravukaga kuri Nyiraburunga w'umukonokazi. Ubwiru bw'ingoma y'u Rwanda bwateganyaga ko niba umwami yimye ingoma adafite nyina, ahabwa umugabekazi w'umutsindirano ariko mu muryango wa nyina. Ibi Rwabugiri yarabyirengagije. Icya kabiri
yakoshejeho nuko yahaye Rutarindwa umwegakazi Kanjogera ngo mubere umugabekazi, kandi nawe yari ikibanda ndetse afite umwana w'umuhungu wa Rwabugiri. Uretse kuba Kanjogera yari umubyara bami, ntabwo ubwiru bwemeraga ko umugabekazi w'umutsindirano aba ahekeye umwami umwana w'umuhungu. Muri rusange dore amakosa yakozwe yabaye insiriri y'inzira y'urugomo ku Rucunshu. Abiru bavugaga ko iyo abavandimwe barwaniye ingoma urwo ruba ari urubanza rusumba abantu. Icyo gihe baburanira Imana hakoreshejwe imiheto, uw'Imana yemeye agatsinda. Dore rero amakosa yose yakozwe agatuma habaho inzira y'urugomo, ariyo ntambara yo kurwanira ingoma ku Rucunshu. Ikosa rya mbere twari tumaze kuribona nuko Rwabugiri yimitse Rutarindwa kandi atari umwana we bwite, ahubwo ari uwa Gacinya ka Rwabika mwene Yuhi Gahindiro, kandi ubwiru bwaravugaga ko umwami ari we ugomba kubyara undi mwami, bukongeraho ko umwami yishibuka undi mwami kandi akishibuka umwe gusa. Rutarindwa yari umwuzukuru wa Gahindiro, ntabwo yari umwana w'umwami uri ku ngoma. Ikosa rya kabiri naryo twari twakomojeho Rwabugiri yakoze ni ukwirengagiza amahame y'ubwiru bw'ingoma. Ubwiru bwateganyaga ko nyina ugiye kwimikwa iyo yapfuye atorerwa undi mubyeyi w'umugore ujya mu cyimbo cya nyina akaba nyina w'umutsindirano, kandi yagombaga kuba uwo mu muryango wa nyina. Urugero, Ndabarasa yima nyina Rwesero yari yarapfuye, maze atorerwa umugabekazi w'umutsindirano witwaga Nyiratunda, kuko se na nyina ba Rwesero bavaga indimwe na se na nyina ba Nyiratunga. Rwabugiri rero yatoreye Rutarindwa umugabekazi utari uwo mu muryango wa nyina, kuko nyina yari umukonokazi kandi Kanjogera wakaba yari umwegakazi. Ikosa rya gatatu Rwabugiri yakoze kandi riri mu byateje intambara yo ku Rucunshu naryo twari twarivuzeho. Mu kwimika Rutarindwa akamuha Kanjogera ngo amubere umugabekazi, naho yirengagije ihame rikomeye ry'ubwiru kandi byagombaga kugira ingaruka. Ubwiru bwateganyaga ko umugabekazi w'umutsindirano agomba kuba adahekeye umwami umwana w'umuhungu. Rwabugiri yatoreye Rutarindwa Kanjogera kandi afite umuhungu yabyaranye n'umwami ari we Musinga. Ikosa rya kane tutari twavuzeho nuko mwimikwa rya Rutarindwa Rwabugiri yatumye baramube ari bo Kabare na Ruhinankiko bamenya ubwiru, kandi cyari ikizira ko umuntu wo mu muryango w'umugabekazi cyangwa umuvandimwe w'umwami abumenya. Ikosa rya gatanu naryo tutari twavuze nuko Rwabugiri yimitse Rutarindwa agatuma abami Kigeli Rwabugiri na Mibambwe Rutarindwa bimana ingoma, kandi bitari byemewe mu mategeko y'ubwiru. Umuhango nk'uwo wari wemerewe gusa abami bitwa Kirima na Mutara. Hari uwakwibaza impamvu Rwabugiri yicaga amategeko y'ubwiru abiru barebera. Ntabwo abiru bigeze barebera cyangwa se ngo baceceke kubera gutinya umwami, ariko nanone Rwabugiri ntiyari umwami byoroshye kugira inama. Rwabugiri ubwo yakoraga ibi, abiru bamugiriye inama ko ibyo akora ari amakosa, arabananira. Umwiru umwe witwaga Bibenga yahise avuga ko atazongera kubonana na Rwabugiri, ahita ava ibwami yigira iwe, ntiyagaruka kuko yavugaga ko nta mwami w'amafuti. Rwabugiri umutima waramuriye, amutumaho intumwa ngo azibwire icyo atekereza kwimikwa rya Rutarindwa. Kubera ko umwiru yari afite ubudahangarwa, yahise azituma ngo zibwire Rwabugiri ziti imbere wari Kigeli cya Rwogera, none ubu uri Kimari cya Rurenge. Kimari yamugereranije nawe ni umwami wa nyuma w'ingoma y'Abasinga. Isa akaba yari Rurenge wakoze amakosa ku ngoma ye, bituma ingoma y'Abarenge ihirima irazima. Mu by'ukuri Rutarindwa ntabwo yari yemewe n'itegeko nshinga ryagenderwagaho icyo gihe, ari ryo ubwiru, cyane cyane aho rivuga ko umwami yishibuka undi mwami kandi akishibuka umwe gusa. Rwabugiri ntiyari akeneye kuzungurwa n'intanga itari ye, kuko yari afite abahungu benshi, yari yarabyaranye n'abagore be basaga 20. Ubwo Rutarindwa yimikwaga kuwa 22 Ugushyingo 1889 habayeho ubwira kabiri bwatwikiriye aka karere. Nyuma bamwe mu gusemura ibihe n'amateka bemeza ko bwari ubwira kabiri bw'ingoma Nyiginya, bisobanuye iherezo ryayo. Iyo ngoma yagombaga kwinjira mu ntambara yo ku Rucunshu nyuma y'imyaka 7, aho ingoma yitwa Icyumwe, ni ukuvuga igihugu cyumwe, yakongokanye na Rutarindwa, naho Karinga yari yatangiye gufatwa n'umuriro kuko yari yahiye igisembe. Bakabare barayarura bayizimisha amata. Kuva Icyumwe yashya na Karinga igashya igisembe, igihugu nticyongeye kuba Icyumwe, cyabaye icya benshi n'abazungu barimo, ndetse bategekesha ikiboko igihugu cyahoze ari Icyumwe. Rutarindwa yaje gutanga
atwikiwe mu nzu ku Rucunshu hamwe n'abandi bari kumwe nawe. Niho hakomotse imvugo ngo byacitse bakoresha berekeza kuri iyo nkongi yakongoye ibintu bigacika ku musozi wa Rucunshu mu Marangara hafi y'Ishyogwe ku musozi wa Rukaza. Ni ukuvuga ko byahindutse ivu hari mu Gushyingo gushyingira Ukuboza mu mwaka w'1896. Ingoma ya Rutarindwa imaze hafi imyaka 7. Uko intambara yo ku Rucunshu yateguwe, uko yagenze, abayigizemo uruhare rukomeye ndetse n'inkurikizi zayo tuzabigenera video yihariye. Ni video itaha rero. Niba uri mushya kuri Historia JPN, kora subscribe. Niba kandi iyi video yakunyuze, ukore like ndetse unayisangiza inshuti zawe. Kanda kunzogera cloche de notification kugira ngo ujye uhita umenya ko video nshya isohotse. Turi Historia JPN, turagukunda.